natekereje nti ntago namara uno mwaka nta kintu nkora. Urabona ko Covid yaraje tugomba kuguma mu rugo. Icya mbere nakubwira ni umusave, igiti cy'umusave urakizi kivura indwara zijyanye n'umwijima. Igitabo nk'uko ndi kubivuga hagiye harimo izina ry'ikimera, ifoto yacyo n'akamaro kacyo n'indwara kivura. Inzozi zo kwandika ibitabo zaje kera, ariko imbarutso ngira ngo mbere na mbere yaje mu minsi ishize ubwo twari turi muri nyuma mu rugo. Urumva ko nari ndangije 2019, naratekereje nti nta kuntu namara uno mwaka wose. Urumva ko iyo turangije tugira umwaka wa New Branch tumara nta kintu turi gukora. Urumva ko nagombaga gutekereza, natekereje nti ntago namara uno mwaka nta kintu nkora. Urabona ko Covid yaraje tugomba kuguma mu rugo. Rero urumva kwari ukwicara cyangwa se ugashaka ikintu ukora nyine muri iyo guma mu rugo. So niho hawe rero nahise mvuga nti kera nigeze kugira inzozi zo kuba nakandika igitabo, reka ngerageze ndebe ko byakunda. Nibwo rero icyo ngicyo ni igitekerezo cyacyo cyaje. Ibitabo nandika ahanini iki ngiki naje kwerekana kigendanye n'ubuzima, ariko ngira ngo ngewe ku bwanjye nk'uko nifuza ko nawe umwanditsi mubona akandika ku bintu byose. Niyo hari ibindi bitabo mfite, ariko ibyo nasohoye ni bibiri. Kimwe ni ikivuga kuri Medical Herbs in Rwanda, ikindi kivuga kuri COVID-19, ibyo twakwirinda uko yandura n'uko imeze nyine muri structure n'ibindi n'andi makuru ajyanye nayo. Hanyuma ibindi biracyari soft, ntabwo birasohoka. Bivuga ku buzima busanzwe, motivational stories. Naratekereje rero mu bitekerezo byinshi nsangamo ko urabona urubyiruko abenshi ntabwo tuzi aya makuru ajyanye n'ibimera n'iki ubuvuzi bwa gakondo. Usanga tubiharira abantu bashaje, ubona bigenda binacika kenshi. So naratekereje nti rero ni gute nafasha urubyiruko bagenzi banjye kugira amakuru bamenyaho ku bijyanye n'ibimera. Kurabona abenshi kera umuntu yarasitaraga wenda akamenya ikimera ahita ashyiraho kugira ngo hume vuba, tujye igisimba wenda nk'uruyuki ruramuriye akamenya uko ahita abigenza muri ako kanya. Ariko ubu ngubu usanga abenshi aya makuru ntayo bafite. Ahantu nigaga badutoje ubushakashatsi cyane ngira ngo ibitabo biri scientifique. Either amakuru ushobora kujya kuri field cyangwa se ugakoresha ubushakashatsi abandi bakoze. Numva ko twari turi muri guma mu rugo nta buryo nari kujya kuri field. Rero nagiye nabajije abantu mbaza ndeba no kuri internet hari ubushakashatsi bagiye bakora, niho nagiye nkura ibyo bimera. Ariko ibyinshi birimo hari ibyo abantu bazi nk'umuravumba, umusave se, igisura. Ibi byinshi abantu barabizi ariko ntibazi ngo cyafasha gute, wakora iki. Icya mbere nakubwira ni umusave, igiti cy'umusave urakizi kivura indwara zijyanye n'umwijima, hepatic diseases. Hari nk'ibindi abantu bagiye bazi nk'umuravumba uvura indwara z'ubuhumekero, anjine. Ukareba igisura nacyo kivura hepatic diseases. Urabona hari icyitwa inyabarasanya, iyo ukomeretse wenda usitaye gatoya ntabwo ikihutirwa akenshi si uguhita ujya kwa muganga, kuko hari n'igihe bitakunda. Urabona turi muri Covid, hari igihe cyageze kujya kwa muganga bitoroshye, ugakomereka wenda ukabura uko ubigenza, kandi hari ibimera iruhande rwawe byahita bigufasha. So inyabarasanya rero iyo uyifashe ukayitunganya neza, harimo mu gitabo harimo uburyo watunganya icyo kimera n'uburyo bwo kugikoresha nyine kugira ngo bigufashe. Mu gitabo nk'uko ndi kubivuga umuntu uzagisoma azakuramo ubumenyi, azamenya mbese ibimera hagiye harimo izina ry'ikimera, ifoto yacyo n'akamaro kacyo n'indwara kivura zo muri ako kamaro. Urumva ko umuntu uzagisoma harimo ibimera bigeze nko kuri 95, urumva ntabwo ari bike.
ntago ari bike ku buryo umuntu nyine agisomye azakuramo ubumenyi bujyanye n'ibimera. Yewe mama wanjye ni mukuru arashaje sinzi uko akibikora ariko yarabikoraga kera niwe nabajije byinshi muri byo arabizi cyane yavuraga yakoreshaga ibyatsi akavura abana bo muri karitsiye twari dutuye niwe nagiye mbaza amazina menshi nkamubwira ati njye nyine ibyo nari nzi cyane ni icyongereza scientific names so namubazaga icyatsi kimeze gutya wacyita cyitwa gute mu kinyarwanda kivura iki so akambwira ngira ngo nk'uko nakubwiraga nakoresheje ubushakashatsi bwinshi bw'abantu bagiye bakora bashyira kuri internet ngira ngo birizewe iki gitabo natangiye kugikora guma mu rugo itangiye gisohotse ejo bundi mu kwezi gushize mu kwa karindwi mu kwa munani plutôt hanyuma ushatse kukibona ntabwo ndatangira kubishyira mu masomero biracyari na bike ntabwo ndabona ubushobozi bwo kubyiga kwemprima byinshi nk'uko nakubwiraga ntabwo ngira ngo abantu bave ku bwa kizungu bajye ku bwa gakondo ngira ngo byose birafashanya urabona muri guma mu rugo nakubwira nti umuntu yashoboraga gukomereka kwa muganga ntabwo byari byoroshye ushobora kujyayo bakavuga ati turi kwita ku barwayi mushyire turi kwita ku barwayi ba covid nta mwanya no gusohoka ntibyari byemewe urumva ko umuntu yaba azi uko bimeze azi ikimera yakwifashisha muri iyo situwasiyo ntabwo byaza kumugora ngira ngo naho ngaho bigenda bifatanyiriza gusa nyine nk'uko nabivuze nk'uko ndi kubivuga nk'uko ubizi imiti yo mu nganda ntabwo iba yizewe ijana ku ijana yego hari process of production y'imiti yo mu nganda ahanini abizi hari ingaruka itera kuri secondary effects z'indwara z'imiti so ubushakashatsi nyine bagenda bakora bugaragaza ko ibyatsi iyo ufashe dose ifata izwi uzi neza ko icyo kimera unyweye kivura iyo ndwara ugiye kwivura kugira ngo effect zacyo ziba ari nkeya kurusha iz'umuti wo mu ruganda iyo ubizi neza gusa nyine ntabwo nanone natural does not mean safe ntabwo kuba wakoresheje ibimera bivuga ko biri safe hari precautions abantu bagomba gufata iyo twite birabujijwe abana ahanini birabujijwe kuri buri kimera hagiye hariho uburyo ugikoresha ingano byose birimo icyo washyira ku gisebe byose birimo ariko ntabwo biri dokimante neza ibintu bya ntabwo mvuga ngo ni how many kilograms n'iki ndabwira ati koresha 5 leaves what ngira ngo ni uko bimeze ntabwo biri avanse nk'ibyo muri mu nganda mfite amaproje menshi nshobora kwandika ibitabo byinshi ndifuza kuzaba umwanditsi nyine wafasha abantu guhinduka kuko nakubwiye hari amatopic amasije menshi nandikaho inkuru iby'abana urabona kiriya cya covid 19 nakubwiraga ni icy'abana cyitwa icy'abana bamenya kuri covid 19 urabona ko abenshi muri twe bo mu kigero gitoya ntabwo bazi ko hari indwara ihari irisenye baracyabyita ibintu by'imikino ntabwo babizi nyine gusa numvaga ko kubidokima kubishyira muri dokima kubyandika byafasha abana kubigira seriye kubimenyera urabona amashuri agiye gutangira nko ku mashuri yabo bakabishyira nko mu masomero umwana yajyamo agasoma mu mutwe bigenda byiyensitaramo ko iyo ndwara ihari koko kuko harimo amakuru nyine ajyanye nayo nk'uko nakubwiraga nize amasiyanse kuva kera nyine numvaga nzaba umuganga ukuntu uba wiyumvamo ikintu uzaba utazi aho byaturutse n'izo nzozi mfite gusa so ni muri uwo mujyo rero nizemo PCB physics na chimie na biology rero bigeze muri kino gihe cyaguma mu rugo
icyo gitekerezo kinzamo cyo kwandika igitabo kuko nanone nshaka kuba umuganga avuga reka nkore ku bijyanye n'ubuganga so ndashaka rero kuziga medicine izamfasha kuba umuganga nyine niyo mpamvu nagize focus yanjye iki gitabo naki high focus ijyanye n'iby'ubuzima n'iby'ubuganga abantu benshi ntago babiha agaciro cyane nakubwiye ko biri kugenda bitakara kandi nk'uko nabivuze bifite akamaro ntabwo yes ubuvuzi busanzwe dusigaye tubona bwo mu nganda burafasha ni nabwo bugezweho nibwo bwiza ariko ntabwo access kuri bwo ntabwo nyine ihora iboneka ntabwo tuzi ntabwo uzi uko byagenda ushobora kugera ahantu hatari ibitaro hafi wenda inzoka ikakurya cyangwa se iki ibibazo nyine bikaza utabyiteguye ufite amakuru ajyanye n'uko ibimera bikuri iruhande byagufasha ngira ngo warabihaye agaciro nk'uko uvuze ati hari abantu batabiha agaciro warabihaye agaciro ukabisoma ukamenya ibirimo ngira ngo aho ngaho byagufasha rero nk'inama naha abantu bazagisoma nk'uko nabivuze nanone natural does not mean safe kugira kubikoresha ntabwo ari gutyo gusa bisaba ko ubanza ukegera umuntu nyine ubizi uzi kubitegura kubitunganya kuko nabyo bigira ingaruka nta kitagira ingaruka iyo ubikoresheje nabi byagira ingaruka bisaba rero ko uba ufite umuntu wakwerekereye ubizi cyane cyane ibijyanye no kunywa gusa ibyo gushyira inyuma gukoresha inyuma byo nta kibazo